Leta y'u Burundi yasohoye amabwiriza asaba bakora mu biro bya perezida, ibya visi perezida n'ibya minisitiri w'intebe gutangiza akazi kabo amasengesho y'iminota 30. Itangazo rya Shinyuho umukono na Colonel Aliose Sindayihebura ushinzwe serivisi za gisivili mu biro bya perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye rivuga ko iki cyemezo kigomba gutangira kubahirizwa uhereye kuwa kabiri tariki 7 Werurwe 2023. Rikomeza rivuga ko ayo masengesho azajya akorwa mu minsi yose y'akazi kuva saa moya n'igice kugeza saa 2 za mu gitondo. Iki cyemezo gifashwe inyuma y'uko muri Mutarama Perezida Ndayishimiye yari yasabye ko inzego za leta zose zishyiraho gahunda y'amasengesho igenewe abakozi bazo. Amakuru dukesha Ijwi rya Amerika avuga ko abakozi bo muri biro bya Perezida w'u Burundi bemeza ko bari basanganywe umuco wo gusenga mbere y'akazi ariko batabikoraga mu buryo bw'itegeko. Naho amakuru yaciye Bukamana reka cyakomereze hano mu Rwanda ho itangazo ryateweho umukono n'umuyobozi mukuru wa Peace Plan ariwe Revera Dr. Laurette Mbanda usanzwe ari Archiepiscopi Bishop w'Itorero rya Anglikani ry'u Rwanda rihamagarira abakristo bose gusengera amahoro mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. By'umwihariko iri tangazo kwabonye fotokopi yaryo bazahuza umutima bagasengera amahoro mu karere. Bavuze ko ari icyemezo cyafatiwe mu nama ya komite nyobozi ya The Peace Plan yabaye muri Gashyantare uyu mwaka. Iri tangazo rigira riti bene data ndabaramutsa mu izina ry'umwami n'umukiza wacu Yesu Kristo. Inama ya komite nyobozi ya The Peace Plan Rwanda yateraniye i Kigali ku wa gatanu tariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka yafashe umwanzuro wo gusaba abakristo bose gusengera amahoro mu karere k'ibiyaga bigari, kandi umurwa nategetse ko bazajyana ho muri mbohe muzawushakire kuba amahoro mu busabire ku Uwiteka kuko mu mahoro yaho namwe muzagira amahoro. Ibi byanditse muri Yeremiya igice cya 29 umurongo wa 7. Ni muri urwo rwego neshejwe no kubandikira iyi baruwa mbasaba ko mu materaniro yo ku cyumweru tariki ya 12 z'ukwezi kwa gatatu 2023 duhuza umutima twese tugasengera ibyifuzo bikurikira. Icya mbere yashyize muri iyi barurwa kiragira igiti turasabira amahoro igihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo intambara zihagarare kandi ibizitera bibonerwe umuti urambye. Naho icya kabiri ni ugusengera abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi bagerwaho ingaruka n'umutekano muke mu ntara za Ituri, Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Icya gatatu ni ugusabira amahoro n'umutekano ibihugu bihana imbibi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aribyo Sudani y'Epfo, Uganda, u Rwanda, u Burundi na Tanzania. Icya kane ni ugusengera impunzi zavuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo Imana itange amahoro arambye kandi abahunze bashobore gusubira mu gihugu cyabo. Imibare itangwa n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ritanga kumuza igaragaza ko abarenga miliyoni 5 n'ibihumbi 800 bataye ingo zabo bakaba bari mu nkambi zitandukanye imbere mu gihugu, mu gihe abasaga 853 bahungiye mu bihugu bibituranye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Naho Faith Worship Team ikorera umurimo wo kuramya no guhimbaza Imana mu itoro rya Methodiste Libendi mu Rwanda kuri Paruwasi ya Kicukiro yashyize hanze indirimbo ya kabiri bise Ndi Uwawe Yesu. Iyi ndirimbo yakozwe bigizwe mu ruhare n'abahanga mu gukora indirimbo zihimbaza Imana bamaze kumenyekana cyane mu Rwanda aribo producer Police watunganije amajwi yayo ndetse na Frere Regent watunganije amashusho yayo. Ni ya kabiri bakoze nyuma ya Yesu bamuri jyewe yasohotse umwaka ushize. Leafless Worship Team ikorera umurimo wo kuramya no guhimbaza Imana mu itoro rya Methodist Liberty mu Rwanda kuri Paruwasi ya Kicukiro. Naho izina Leafless bisobanuye kubaha Imana rishingiye ku byanditse biboneka muri Bibiliya mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 12 umurongo wa 28. Mu kiganiro bagiranye n'abanyamakuru ku mugoroba w'uyu wa kabiri ubwo bashyiraga ku mugaragaro iyi ndirimbo, umuyobozi wa Leafless Worship Team na ukuri ryayo Federike yatangaje ko bishimiye intambwe iri tsinda rimaze gutera. Yagize ati "Intambwe tugezeho turashimira Imana kuko niyo idushoboza. Iyo turi mu materaniro dukoresha indirimbo z'abahanzi n'amatsinda atandukanye. Leafless Worship Team mwimurika ry'indirimbo nshya ni by'agaciro rero ko natwe dukora indirimbo zacu zikajya hanze abandi baramye nabo bakazajya bazifashisha mu materaniro atandukanye ndetse zikanajya zihembura imitima y'abantu b'Imana atari mu Rwanda gusa no mu isi yose muri rusange." Ubuyobozi bwa Paruwasi ya Kicukiro butangaza ko buzakomeza gushyigikira amatsinda y'abaririmbyi
umuririmbyi akorera kuri paruwasi kugira ngo arusheho gutera imbere nk'uko byatangajwe na Revera Dr. Rutimirwa Benjamin Pasteri kuri paruwasi ya Kicukiro. Abaririmbyi bagira uruhare rukomeye cyane mu ivugabutumwa mu guhindura abantu kuri Kristo ndetse no mu iterambere rusange ry'itorero. Mu buyobozi bwa paruwasi bavuga yuko buzakomeza gutera inkunga no gufata mu bitugu iyi korari. Iri tsinda ryatangijwe n'abaririmbyi bihuje baturutse mu makorari yarasanzwe akorera kuri iyi paruwasi ya Kicukiro n'abandi banyetorero bari bafite umuhamagaro wo gukora umurimo wo kuramya no guhimbaza binyuze mu ndirimbo. Iri tsinda ryakomeje kugenda ryaguka ariko rikomeza gukorera kuri paruwasi aho ribarizwa. Kuri ubu ngubu iri tsinda rigizwe n'abaririmbyi bahoraho 35 rikagera n'abandi banyamuryango baryo badahoraho bari mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no hanze yacu. Mu mwaka 2021 nibwo Refresh Worship Team yatangije umushinga wo gutunganya indirimbo zayo mu buryo bw'amajwi n'amashusho, kuri ubu ikaba imaze gushyira hanze indirimbo ebyiri. Naho ubuyobozi bwa Nadol House and Italian Designer ku bufatanye n'Itoro Zion Tepo na Rama bwahuguye abakobwa batewe inda zitateganyijwe mu rwego rwo kubaremera ibereho izabatunga ndetse n'urubyaro rwabo. Igikorwa cyo guhugura abatewe isinda zitateganyijwe cyasojwe kuri uyu wa gatatu tariki ya 8 Werurwe mu itoro rya Zion Temple na Rama, aho iki gikorwa cyari kiyobowe n'umwe mu bashumba b'iri torero na Deja Benimana akaba n'umuyobozi mukuru w'umushinga na Dolly House and Italian Designer. Abahuguwe bose muri rusange bangana na 31, nubwo byari biteganyijwe ko bahugurwa hari abantu 40 abahuguwe bahise banahabwa impamyabumenyi yerekana ko bahawe aya masomo mu buryo bw'umwuga kandi ko bakwiye kuyakoresha nta nkomyi. Na Deja Benimana yabwiye itangazamakuru ko bagize iki gitekerezo biturutse ku kuba imibare y'abakobwa baterwa inda bakiri mu ngo iri kwiyongera cyane, basanga uko ikomeza kwiyongera ari nako ubushobozi bubatunga nabo babyaye bugabanuka, bityo bakaba barahisemo kubaha amahugurwa azabagirira umumaro mu kwibeshaho kwabo. Naho Shatari Munana yirusanzwe akora mu muryango Institute for Economic Empowerment Women by'umwihariko agatanga amahugurwa mu Rwanda, yavuze ko mu byo bigishije aba bagore harimo uburyo bashobora kubyaza umusaruro ibyo bakora birimo kudoda ndetse akanabereka amahirwe arimo ku isoko ry'umurimo. Shatari yabwiye igitangazamakuru ko biteze umusaruro kubo bahuguye mu karere ka Bugesera ndetse ko bazabakorera ubuvugizi kugira ngo babone ibikoresho byo gukoresha ibi bikorwa byabo.